Mabuja se, mabuja none hantumye ikira? Ubundi ndakinzira, hantumye ikira? Umunyu urahari, amavuta, pfa kuba ndi buteke bikajya mu buryo. Uyu munsi ngomba gukora nkateka neza fresh. Mabuja mbitse n'amabanga ye da, mbite mbikora. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja. Ubundi iri zuba rya Kigali, mana mana! Aho ndebera icyanzanye muri Kigali ni ukubyara mugenzi. Oba, basista. Oba. Umva nyine. Nah. Muraho neza, kugera hirya. Nyine muraho. Muraho neza. Mumeze mu ewe, mufite udutoki twiza, mwongere munsuhuze. Ese uri gushaka iki? Nyine bari nari ngiye kugura utuntu hano hirya. Mabuja nyine yarantumye. Ariko nyine ndababonye, ni ukuri kw'Imana muri beza pe. Ibyo dusanzwe tubizi, ngo wava mu nzira umuntu yigendera. Nyine nagira ngo nyine tuvugane, tuganire. Mbwira ibyo ushaka kumbwira kuko Ufite mfite akazi ufite ngiye. Marete nziza. Urakoze. Ariko nanjye ndi mwiza, undebe. Nta kibazo rwose, uri mwiza. Ariko nyine ndi kumva sibyo, twagira Twagira ute? Hmm? Twagira ute? Twakundana. Nde nande? Hmm? Gakundane n'imisore, va mu nzira yigendere. None se Nangize ngo ni n'ibintu biri etade n'akazi ugiye kumbaza, wenda wambonye mu kazi. Akazi ndagafite, ndateka, nzi guteka, nzi koza ibyombo, nzi gukubura, nzi gukoropa, nzi gutorosha, nzi gukoropa toilette, nzi kujyana imyanda ku kimoteri n'imodoka zikaza kubifata, nzi byose byose, gusasa, kugira gute, ntajya nanagusasira neza. Nta kindi washobora. Nu do nuko. Umva nkubwire rero wa muhungu we, niba uri umuboyi, niba uri Karame. mayibobo, niba uri Karame, sibyo? karame. Hari gahunda mfitanye nawe? Eh? Hari gahunda mfitanye nawe? Twayigirana. Ntayo nshaka kugirana nawe. Nyine hari ukuntu muba mufite. Wampaye inzira nkigira. Nyine hari igitelefone mabuja afite kinini, nawe Ni muragifite. icyanjye Ngo ko buja, ntabwo ari icyanjye. Ngume mpaka nimero, manimero ya telefone. Ngewe nguhe nimero yanjye? Nyine jewe uramutse unayimpaye, Uranshaka amahoro je cyane. nazakujyana no mu rugo. Mu rugo iwanyu se ndikubwiye ko ashaka kujyayo? Eh? Ndikubwiye ko ashaka kujya iwanyu? Ni Burera. Tukajyayo. Tukajyayo nkakwerekana mama. Uyu munsi ubaye mubi pe. Ni ukuri, umva. Umva wa mugabo we, wambabariye ukava mu nzira nk'igihe. None se mukorera he? Hahandi baba bari kubara amafaranga, njya njyanayo na mabuja, nibo baba hari abakobwa beza nkawe. Ni ukuri kw'Imana uri mwiza pe. Ukorera hahandi babara amafaranga. Iwacu ko n'umukobwa utari mubi. Ntabwo njye, nushaka untuke, nushaka umbwire nicare hasi, nta kibazo. Ngayicara hasi. Eh? Rambye. Nese ndambi? Rambye. Nese wareka nkahavuga? Urashaka iki bundi? Eh? Urashaka iki? Nyine. Icara. Inza. Icara nyine, icara. Eh? Siwambwira ngo ubwire abantu nshaka kubwira ngo icara, icara. Nyine. Icara hasi. Nyine. Rambya. Eh? Urashaka iki? Nyine nagira ngo tuvugane nyine. Ngo tuvugane nta leta. Marigarita wo mu cyaro twajyaga tuvugana tugiye gusenga, none se kugenda Nari nyine? nakubwiye ngo icara. Nyine na Ngo wicare, icara. Nese nicare koko? Icara nta. Urampa nimero? Ngaho icara tuvugane nta leta. Mabuja azajya Icara niza amayinite. Icara utari kuvuga. Eh. Ubundi witwa nde? Eh? Witwa nde? Rutaganira. Rutaganira. Rutaganira yari sogokuru, hanyuma na papa yitwa Rutaganira. Nawe witwa Rutaganira? Eh, Rutaganira nyine ni iryo hariya mu rugo nyine. Umva nkubwire, se ushaka nimero zanjye? Eh, zeruka. Ngiye hariya hepfo mu kazi, ningaruka ndagusanga aho hanze ubundi. Urazinzanira? Yego. Nase ngume nicaye cyangwa ngende? Icara. Eh? Icara. Nicare hariya? Icara, nuhava ntazo ngo. Eh? Aha. Murakoze, murakoze pe. Gafatwa mu nda. Eh? Eh, yego mabuja, ariko ndagukunda. Icara. Nyine tuzajyana no gusenga. Icara utari kuvuga. Eh? Icara utari kuvuga. Nacecetse. Yaraje ampe nimero. Yewe, nizishaka zingongeye harya size avuze ni hano gutya ngo simparenge neza, ntabwo mparenga. Yego, n'umukobwa ukorana na mabuja muri banke yambwiye ngo arampa nimero akimara kugera hano n'agati ndagafite. Nandike 07 asange nabyanditse, ariko ubundi ndibuka ibyo bantumyera. Ah, ko ndi butege na mabuja nashaka azagire gute, naza asange ntaranateka, bimbwiye iki? Yewe, ko wahagaze uteganya kuri hano? Eh? Kuri hano byagenze gute? Ndi kwandika 07. Kagira ibi. Ndi kwandika 07. Bagiye kuguha nimero se? Karindwi si gutya? Uri kuki mu muhanda? Eh? Kuki mu muhanda? Sha, wowe byihorere. Reka nkubwire ukuntu tubigenza. Umva. Icara hariya. Babarira. Icara hariya nkwereke ukuntu. Urukundo rwansajije. Icara hariya. Urukundo. Urukundo. Eh, bagukunze se? Ah, genda. Eh, bagukunze? Nabonye igikobwa cyiza. Oya se. Ahubwo Icara hariya. yambwiye ngo kandi yambwiye ngo sinikubaganye. Oya, ngira icara hano. Uraza naje ino hano umbwire neza. Bari hano ureba uburyo mabuja yandikiye. Yandikiye. Urabona nyine? Inyanya. Eh, nyine. Uzi ko bisa n'ibyo bantumye? Eh. Ndabyibuka. None se bagukunze? Nahuye n'uwo mukobwa rero, ibyo bantumye byose byagiye. Yakubwiye ngo iki? Eh? Yakubwiye ngo iki? Yambwiye ngo usigaye ngo ngume nicaye hariya, ngo araza ampe nimero. None wowe urahankuye. Ubu ntabwo wagiterese. Ewe we, kimeze neza. Reka nkubwire, nizajya mara guhisha nzajya nyihamagara kize muri salo tubyine kwa kundi. Mbese wagiterese gute? Eh? Wagiterese? Ah, genda arenze man. None byagenze gute? Cyangwa uzi ngo ngiye ngo ndi mwene wanyu. Icara umbwire. Genda arenze. Icara umbwire icyatumye wicara muri uriya muhanda nkabatanze wigunze. Jewe yambwiye ngo sindenge hariya sinkakara n'akaziga. None ngo bizagenda gute? Baranzanira nimero. Eh, none. Agati kanjye ahubwo. Eh, ngo aranzanira nimero. Nimero gusa. Eh, hanyuma nzajye muhamagara nijoro. Mbese nkamuha igitekerezo. Bareka nkagutamo imirongo mwana. Ahubwo bya umva nyine nkubwire. Eh, Jewe namubwiye ngo witwa nde? Mbona arimo aranca amazi. Hanyuma mbura ibintu nyine ndi bumubwire. Ikibazo Kwa cyawe kundi umva nyine. Uzi gutereta. Njye namara kuma nimero nshaka ngo umbwire nyine utugambo Icya mbere. nzajya muvugisha ngwaro. Fata ikaramu wandike. Nubwo urupapuro barubaye ngo nje fata ikaramu wandike. Nkwereke umutoma wa mbere. Bino wabifashe mu mutwe? Nabifashe ngiye mu mutwe. Eh, Calcul mental. Nyine. Ah, uzi n'igifaransa mwe? Bien sûr. Ahubwo mbwira ngo uhite ukubitamo imirongo bro. Akose mwana kutari kumbwira ngo. Ni urugero. Ni namara kuma nimero nyine nzahita mubwira gute? Umukobwa mu gihuri ikintu cya mbere mubwira. Eh, wo mu mujyi afite n'amafaranga. Eh. Eh, yari yambaye neza nk'umukozi wo muri banki. Icya mbere. Eh, Uri mwiza eh, nk'akazuba ko mu museso. Yego. Akazuba ko mu museso se buriya Akazuba akaba ari keza? Akazuba ko mu museso. Eh. Icya kabiri. Ufite amaso nk'ay'inyana. Oya, nawe urimo uragira ngo azanyange. Amaso nk'ay'inyana se, umuntu muzima agira amaso nk'ay'inyana? Umva Ubwo ikindi. ngubwo. Ariko se kuki utabyumva man? Nimubwira ngo afite amaso nk'ay'inyana nzaba mututse. Oya, nanone umubwire ufite amaso nk'ay'igishuhe. Igishuhe kigira amaso meza. Nabyo nari icya kabiri. Amaso Meza nk'ay'igishuhe. nka Nk'ay'igishuhe. Mu cyapa kwandika. Nk'ay'igishuhe. Aka gatatu. Harya igishuhe ni kimwe cyoga mu mazi? Eh, kiroga neza ukabona Tuba ari cyada. twiza twiza. Ukabona cyadambaraye. None aka Tuba ari gatatu. twiza. Aka gatatu keza. Aha. Undi Ndibuke mutomora neza, uramutera. eh. Undi mutomora uramutera. Eh. Nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Nanjye cya Korodina naracyemeje. Ego. Nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Barakamubwiye ahita kwemera. Ako kantu. Amazi, ifi. Nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Amazi. Ako kanya murahita mutahana. Ahubwo mbaza ngo mabuja none uramubwira ngo icyo mwahita mutaha. Ikunda Amazi. Kandi ifi ikunda amazi koko. Eh. Aha. Noneho hari n'ukuntu numvaga namubwira ko nzamusohokana nko ku kwezi. Ukamubwira ngo isi yose ni iyawe, ugahita umubwira ngo njyewe ngo nahita njyana ino tafari nka mwebwe. Gusa ambwiye ko ndi, ambwiye ngo nindirye. Warirya. Ahubwo reka nkomeze. Narirya da. Mu kanya agapapuro ndagakuzanira, sibyo? Bari yampaye tubiri, sigarana kano ngende, sibyo? Nje kuzana abantu nyine ngi n'inyaye na n'ifu y'ubunyobwa. Ahubwo se uwagutuma nanjye ukanzanira ibyo? Zana nawe ndakuzanira. Ugure bya bindi bantumye. Ibyo uri buhahe, nanjye uhahe nk'ibyo ngibyo. Bisa nk'ibyawe. Birasa. Ni ukuvuga ngo narabisinyiye. Narabisinyiye mwa. Reka mbe mbifata mu mutwe. Yes. Amazi, ifi. Yes. Sibyo? Yes, mu kanya ndabizana. Nzagusohokana ku kwezi. Ndacyahari mama, ndacyahari pe. Ubu wiriwe kuva mu gitondo wicaye aha ngaha ngo Ndacyahari. uracyantegereje. Nuko ndacyahari, siko wari wambwiye se? Ubu wiriwe wicaye aha. 07 Ubu nabyanditse. nyokobuja Basi. yariye? Eh? Nyokobuja yariye? Yanyweye igikoma. Yariye capati. Ubu ngubu arahaza. Nawe ibyo wari wambwiye yagutumye? Nanjye hari umuntu nabitumye, arabijyana no mu rugo, nta kibazo, njye mfite n'umukozi. Nese ubundi ndari urahazi? Eh? Ndari urahazi? Indera ni hamwe bamena imishanga, ibi imyanda. Imyanda imeze nkawe. Oya, umva nyine, umva, reka mbanze nkubwire. Ugize umwaku wanteye utuma mpomba. Uri mwiza nk'akazuba ko mu museso. Kazuba ko mu museso gasa gate? Eh? Gasa gate? Si bambwiye se ngo kaba gasa neza? Aha ndabikubwiye. Eh? Ndabikubwiye. Nyine sinzi ukuntu numvise binjemo nabane, reka mbikubwire. Yewe. Akazuba ko mu museso, uri mwiza nk'akazuba ko mu museso. Noneho amaso yawe, yewe, ni nk'ay'igishuhe. Ni ukuri ufite amaso meza nk'ay'igishuhe pe. Aba ari meza. Wabaye igishuhe ari wowe ukandika mwa. Ufite amaso meza, ni ukuri, nk'ay'igishuhe pe. Ugize kuba wanteye umwaku utuma mpomba, uyu munsi nahombye. Ntuza kumenyera. Ntuza kumenyera, tubyumvikane. Chérie, ndagukunda nk'uko ifi Gashirira amenyo. Nkukunda nk'uko ifi ikunda amazi. Ifi ikunda amazi. Wambabariye ukampa inzira, wambabariye ukampa inzira. Ndaguherekeza. Nigendere, mbabarira umpe umwanya nigendere. Ni ukuri, basi reka nkubwire, sibyo? Nyine Vugaho ukavuga udahiye, uravuga. Kamubwire. Se uravuga iki? Umva se, nzagusohokana ku kwezi. Ese ubundi Hano ibi ni ku isi ibiki? Ibi ni ibiki ufite hano? Ibyo ngibyo ni intuzi. Inki? Eh? Inki? Ni igipapuro. Akundi ugira ubwenge. Eh. Nta Nonese ko n'isoni. gaciye wabisomye? Gacibwa amazuru. Basi mwese ko utabibonye? Ujya ukinisha nyoko wanjye. Nese waretse tukajyana? Hajye. Nubwo wabyanze, ariko ndagukurikira nanjye.